twongeye kubasuhuza abakunzi ba Deruke. Aka ni kakanya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe mutasanga ahandi. Icyo usabwa gusa ni ugukora subscribe kuko utarayikora no gukora kuri inzugira kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe niba ibiganiro hagati ya Leta y'u Rwanda n'abayirwanya bishoboka. Iki ni kimwe mu bibazo benshi mwagiye mutwandikira mudusaba kugira icyo tubivugaho. Ndashimira cyane cyane kandi abagiye batugezaho ibitekerezo birambuye by'uko babibona. Muri aka kanya ndabasangiza igitekerezo cy'umusesenguzi mu bya politiki witwa Tegeka Jean Paul watwoherereje inyandiko ndende. Mu gihe kizaza n'iby'abandi tuzagerageza kubibasangiza. Aragira ati "Banje kubashimira kubw'ibiganiro mutugezaho. Mukomereza umurongo mwafashe wo kutabugama mugaha buri wese ijambo mugatabariza abababaye ndawubashimira. Mu bibazo byinshi wagiye utanga ubaza icyo tubitekerezaho njye nahisemo kimwe numva nagira icyo mvugaho. Ese ibiganiro hagati ya Leta y'u Rwanda n'abayirwanya birashoboka? Ibiganiro kugira ngo bibeho bisaba byibuze abantu babiri bafite ubushake bwo gushaka ibisubizo kandi byose bigakorwa mu bwubahane. Nshuti za Deruke, politiki nyarwanda nta na rimwe yigeze iha umwanya ibiganiro mu gukemura ibibazo bya politiki. Kuva no mu bihe by'ubwami ibi bigaterwa ahanini no gushaka kwikubira no kurya abandi. Ku bari bakuru kera ibibazo byose byakemurirwaga muri gacaca. Aha kenshi icyabaga gishyirwa imbere ari ukunga abantu. Ibi bikaba byararangiraga mu biganiro hagati y'abafitanye ibibazo bafashijwe n'inshuti n'abavandimwe n'abunzi. Ariko nk'uko mwabibonye iyo bigeze kubirebana n'ubutegetsi byose bigwa mu mazi hagakoreshwa imbaraga kubera gushaka kwikubira byose. Niba mwibuka kugira ngo amasezerano yarushabeho byasabye ko inkotanyi zikoresha ingufu z'imbunda kugeza aho ubutegetsi bwa Habyarimana butangiye kumva ko no gutsindwa bishoboka bukaba bwabura byose nibwo bwemeye ko haba higabana. Tugarutse ku kibazo cyo kumenya niba ibiganiro byashoboka, igisubizo ni oya. Turebye muri aka kanya opozisiyo nta ngufu ifite zatera ubwoba inkotanyi ku buryo zumva ko ubutegetsi bwazo bushobora kuzicika ntihagire icyo busigarana. Usibye kandi no kuba bari bafite ingufu bari bafite na politiki imwe bumvikanaho bafite n'ibyo basaba bumvikanaho bahurizaho muri make bavugaga rumwe. Nshuti za Deruke, nimwitegereza muzabona muri iyi minsi intambara z'amagambo ziri ku mashini ya YouTube hagati y'abarwanya Leta Kigali ubwabo zishyirwamo ingufu kurenza izo bakoresha mu kurwanya Leta y'u Rwanda ubwayo. Ibi bikaba bigoye kubyumva. Kuba bamubyibuka ubwo CNRD yavukaga ishinzwe n'abari biyomeye kuri FDLR barwanya hagati yabo intambara zahitanye abantu batari bake. Ku buryo ubajije abari muri ibyo bice bakubwira ko ingufu n'ibikoresho byahatikiriye byashoboraga gufata agaci Rwanda iyo abariho barwanye berekeza. Ese abantu badashobora kuganira hagati yabo kandi bavuga ko bahuje umwanzi ingufu nyinshi zigashyirwa mu kurwanyana baramutse bazibonye ku bwinshi hasigara icyo uretse amatongo. Iyo witegereje iyo havutse impuzamashyaka cyangwa impuzamashyirahamwe arwanya Leta bamwe batangira kuyarwanya bataranamenya na gahunda zayo. Abayagiyemo nabo buri wese akazana manifeste ye ngo abariyo bagenderaho yirengagije ibitekerezo by'abandi. Urundi rugero rwa vuba ni ziriya mpaka zavutse zimaze iminsi muri RBB Rwanda Bridge Builders ngo kubera kutumvikana ku nyito Jenoside yakorewe Abahutu. Aha byanteye kwibaza ahubwo ukuntu batekereje ko bashobora kubaka ikiraro kitagira fondasiyo. Bakagombye kuba barabanje kuganira ku byo bahuje n'ibyo badahuje. Noneho ibyo bumvikanyeho akaba ari byo baheraho bakora umushinga wa politike bumvikanyeho. Ukuri ni uko benshi bakigiyemo bumva bazagikoresha kugira ngo batambutse ibitekerezo byabo batitaye ku by'abandi ahubwo bakababera ibiraro. Ni byiza ko abarwanya Leta bagira ibitekerezo bitandukanye. Ariko bigeze aho kuganira byasaba ko bagira ababahagararira bakajyana umushinga umwe kuko buri wese atajya agenda ukwe ngo ajye kwivugira ibye. Reka turebere hamwe bimwe mu bintu byagorana guhurizaho habayeho gukora umushinga umwe. Icya mbere, abemera ko habayeho Jenoside yakorewe Abatutsi n'abavuga ko habayeho ubwicanyi ndengakamere bwibasiye Abanyarwanda batemera gukoresha imvugo Jenoside nta ushaka kuva ku izima.
Icya kabiri ni uko hari abemera ko habayeho Jenoside ariko idakwiye kwitwa iy'Abatutsi ahubwo ari iy'Abanyarwanda. Abo ku isonga twavuga nka Twagiramungu nabo ntacyo bumva bavugana n'umuntu uvuga ko habayeho Jenoside yakorewe Abatutsi. Icya gatatu, abemera ko habayeho Jenoside yakorewe Abatutsi ariko hakabaho na Jenoside yakorewe Abahutu. Urugero, impaka zimaze iminsi hagati y'Abatutsi bamwe bo muri opozisiyo zazamuwe n'Abatutsi bo muri RNC bayobowe na Ambasaderi Charlotte Mukankusi batemera ko hakoreshwa inyito ya Jenoside yakorewe Abahutu igihe UN itarabyemeza. Icya kane ni FPR ivuga ko hari Abahutu bake bapfuye ariko batazize ubwoko bwabo, mu gihe abayirwanya bo bavuga ko ahubwo Abahutu bapfuye baruta Abatutsi kandi bazize ko ari Abahutu. Aha naho uwo bivuze byitwa ipfobya n'ingengabitekerezo, akaba ari umurongo utukura kuri FPR uwakugize amageragere. Icya gatanu ni abagize urupfu rwa Kagame nk'umushinga wa politike mu gihe abantu b'isi yose babona ko ari muzima. Iki gice cyo ntigitinya no gukoresha iterabwoba ry'ibitutsi ku maradiyo ngo kuko utemeye ibyo bavuga. Icya gatandatu ni abemeza ko ubuyobozi buriho ngo ari abavantara, bisobanura abantu bavuye hanze batanerura ngo bavuge niba ari Abanyarwanda cyangwa ari abanyamahanga. Aba bo munabyumva ko byagorana ko umuntu wambura ubunyarwanda ukamwifuriza ibibi byose n'ibye yakwicarana nawe. Icya karindwi ni abakirota ubwami nk'igisubizo cy'ubwiyunge bw'Abanyarwanda bibagiwe ivanguramoko ryaburanze. Icya munani ni abifuza ko bumva akababaro kabo gusa akabandi katabareba. Aba bumva ko abantu babo bapfuye baba Abahutu cyangwa Abatutsi aribo bantu bonyine. Nyuma y'aba bose hiyongeraho n'abakorana n'ubutegetsi buriho bihishe mu nzego z'amashyaka y'irwanya, akazi kabo ari ukuvanga abantu gusa. Nshuti za Diruke, narasesenguye nsanga harimo n'abari muri opozisiyo badafite gahunda bateguye yategura abaturage. Wamubaza akakubwira ngo inkotanyi zaratumaze, icy'ingenzi ni uko zigenda uwaza wese nta kibazo. Aha bikantangaza cyane kuko no mu babivuga hari benshi basize barimbuye abantu nk'uko njya mbivuga bakaza kurira yangona nyamara mu mitima baduseka. Nawe se umuntu ati DMA yamaze abantu kandi yarayiyoboye ikora ibyo bintu, undi ati interahamwe zatumazeho abantu yari mu buyobozi bwazo, wagera ku ngabo zimwe zo mu majyaruguru ngo hari ingambanyi yatanze byumba nyamara aribo bari bafite imbunda, wabaza ute se ko yatanze prefegitura imwe izindi zirihe ngo harimo ingambanyi nyinshi zo mu Nduga, nyamara wasesengura ugasanga inkotanyi zaje zishuriwe n'abahuza ari abasirikare bo mu majyaruguru. Iyo ufashe akanya ugasesengura ibi byose usigara wibaza ukuntu twashakira Abanyarwanda ibisubizo kandi tutanashaka kwemeranywa ku bibazo bihari, byagera kuri FPR ibyo bikaba ibindi. Abatindi twavugana n'abantu bakoze Jenoside bagomba kubanza gushyirwa mu nkiko, nyamara wakwitegereza neza ugasanga babaye interahamwe nyazo bishe abantu barunze i Rwanda bidegembya inyenyeri ku ntugu barababariwe nta mbabazi basabye abo biciye, ukibaza niba rimwe na rimwe atari urwitwazo rwo kwigiza y'abandi. Bati twibuka abana b'Inyange, uwabigizemo uruhare wese agomba guhanwa by'intangarugero aho yaba ari hose, koko ntimubazi baramubuze. Icyo nemeranye nabo ni uko hari ubwo umuntu ashobora kuba arakoze ibyaha bikomeye akaba yabisabira imbabazi ndetse bikaba akarusho iyo agiye mu nzira yo gukora ibikorwa byiza bifasha abo yahemukiye. Kuri njye ibiganiro maze iminsi numva ku maradiyo yo ku mbuga nkoranyambaga n'amasheni ya YouTube y'abatavuga rumwe na Leta y'u Rwanda byatumye nkura y'amaso, kuko usibye n'inkotanyi zifite ingufu za gisirikare, nanjye ubwanjye w'umuturage usanzwe simbo n'uburyo naganira n'umuntu ntuka ibitutsi nk'ibyo babatuka. Abaruzi, abicanyi, abavantara, abanywa amaraso n'ibindi ntarondoye. Bavandimwe, umuntu kuvuga atya n'amazi yo kunywa aya gusabye wayamuha. Ntekereza ko ababivuga bibagirwa ko inyuma hari imiryango y'aba bayobozi, inshuti n'abavandimwe batari bake. Sintekereza rwose ko hari umuntu n'umwe wakwifuza guhura n'umuntu umugaragariza urwango rurenze urugero, cyane cyane none iyo kurusha imbaraga nta n'icyo wamutwara usibye gusakuza, gutabaza n'amatangazo ngo yamagana.
Ku rundi ruhande, leta y'u Rwanda irimo abayobozi batari bake babaye mu buhungiro bagombye kuturinda intambara kuko bazibayemo bazi ububi bwazo. Ntibizabe ngombwa ko abantu bajya mu mitsi kugira ngo bumve ko ubuhungiro barwanyije bwatumye bashora intambara babuhizamo abandi. Ku bwanjye ntashidikanya nta biganiro na bimwe bishobora kuba hagati y'abantu bifurizanya ibibi badashyira inyungu z'umunyarwanda imbere y'ibindi byose. Murakoze, nizere ko muzatambutse igitekerezo cyanjye uko kiri. Reka dushimire uyu mukunzi wa Diruke wafashe akanya gahagije akadusangiza igitekerezo cye. Njye wakibagizagaho ndi Madine Umutesi, mbasaba gukomeza gukora subscribe no gukora kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabona.